muraho neza, ni Ntore Alex. Ikiganiro nibimenye nawe ni ku Birori TV nk'uko bisanzwe, niho tuzakomeza kuguhera buri kimwe uko bisanzwe, nawe ukadufasha ukatwihera subscribe. Dukandire subscribe, tukandireho, ni inkunga ikomeye, urabukoze cyane. Manze kugushima nyuma yo gukanda subscribe. Ikiganiro nibimenye nawe nk'uko nabivuze. Muri minsi tumaze iminsi twumva abantu igiciro cy'ubuzima kirahenze, standard of living. Nibyo sibyo? Biterwa n'iki? Bituruka he? Twabigwanya dute? Turasesengura, tugasobanura, duhura n'abahanga, turasoma, tukareba ibiri hirya no hino. Abantu bagaruka kuri cost of living akenshi na kenshi ni abekonomiste. Nibyo, wabyumvishe neza, ni abekonomiste n'abandi basesenguzi hirya no hino, tugahuza imibare tukababwira, kuko niko kazi kacu, tutazahema gukora namba. Ntago tuzahema kubibabwira no gusesengura. Abantu benshi benda gusara, abandi byarabacanze. Abantu benshi babura ukuntu babivuga n'ukuntu babisobanura. Nibyo, wabyumvishe neza, abantu benshi babura ukuntu babivuga n'ukuntu babisobanura. Igiciro cy'ubuzima kirahenze. Ese biterwa n'iki? Byazanwe nande? Byatewe n'iki? Twabigwanya gute? Twakora iki? Hakorwa iki? Ingingo z'imari cyangwa imiryango mpuzamahanga igerageza guhura ngo barebe buryo ki bagerageza kugwanya icyo kintu, ariko hari aho ubushobozi burangirira. Cost of standard of living, igiciro cy'ubuzima. Ni igihe ibintu biba bihenze, buri kintu cyose ukozeho ugasanga kiri hejuru ugereranyije n'ifaranga ukuntu bikoreshwa muri icyo gihe. Abekonomiste babidusobanurira cyane, gusa nanjye bibabwira ibyo mbabwira ni ukuri, kuko akenshi niba tubikuraho. Iyi minsi cost of living irahenze. Kera umwana aravukaga, papa we agasanga afite imirima hariya, kubera ibiciro bihendutse, ibintu bihendutse, amafaranga arahari, ubukungu burahari. Siko yarakugabiraga, akira iki kibaya sha, akira iri terasi ugende wiyaranje sha. Umugabo asangira n'undi ahana agacupa, si agacupa bo bavugaga se, wenda ni agacuma. Muri icyo gihe timugabe inka sha, timuhaye umukobwa sha, kubera nta mwijyane, nta kibazo cy'umukungu, nta kibazo cy'ubuzima cye gihari. Abantu baragabiranaga, barahanaga. Ariko kuri ubu, kubera ubuzima bwahenze, kubera ari ku ngufu, hari abana bari batangiye kwica iwabo, abana bari batangiye kwihekura, kwica ababyeyi bababyaye ngo babimye amasambu, kumbi nabo nta kuntu. Hari naho guverinoma z'ibihugu zatangiye, urugero nko mu Rwanda, umubyeyi agomba guha umwana uko ashatse, kumubyara nibwo bushobozi. Yagira Imana aba afite ubushobozi, yakujyana ku ishuri, ariko atakujyanye no ku ishuri ntabwo bivuze ngo aguhe ku itegeko. Urugero rwa hafi, ubuzima burahenze. Ibyo bibazo byabaga kubera ubuzima buhenze. Byamagwa n'iki? Byakugwaho n'iki? Twakora iki? Byose birasaba gufatanya, birasaba guhuriza hamwe.
ikibyica buri muntu gashaka kubana n'ukomeye, kwironda. ujya ubona amagurupe, ese na kera byahozeho abakomeye babanaga n'abakomeye? nibyo mu mateka n'ubwo byo twasomye, ibyo dusoma ibyinshi nibyo. Ni ukuri ubyumve neza, bimenye neza, niko bimeze, niko byahoze, ariko ntabwo byari ku rwego nka ruriya. Barajijishaga, ukaba bagira bakaza bagahura na Roma pasenti nini barahuzaga, ariko ubu barironda ku rwego rugaragara. Wari uzi ko ujya muri zone ukagira ngo hatuyemo abaturage, ikigusetsa ni uko batabikoze ngo baturane uko bironda. Gurupe mu bubari, mu makiyosike, uba usanga uko bahanyije ubushobozi ariko ntibasangira icupa. Uko bahanyije imitungo niko bari gusangira. Kugabirana revo zingana ngo nizo zizagabirana. Utifite aritinya, ufite hari ukagenza. Ubwonko bwe buba bumuganisha ku bakomeye nkawe. Ibyo biradufasha kuzamura cost of standard, igiciro cy'ubuzima gihenda. Ariko dushyize hamwe dukungurana ibitekerezo, bareba urwego dufata. Byafata indi ntera ukagafata mukazamuka. Twavuga inkuru, habuze iki, cyagenze bite, kuki mudakorana? Abahanga barabirebye, babashishikarije gukora hamwe. Umuhanga wa mbere avuga ko igihe uri uciriritse udaciriritse bahurije hamwe, bareba ibiba, isi yaba nka paradizo. Ariko wamwijyane kwa kwitandukana, nibyo bituma isi igiye kugwa gutyo. Abantu benshi bafite amafaranga, barabura bizinesi bashoramo. Abandi bashoboye ni abakozi, nta mafaranga bafite ariko n'abakozi beza, ariko nta kazi bagira, ntacyo bakora. Bagombaga gufata aya mafaranga y'abakire bakaba babyaza umusaruro, byaba ngombwa bakabibatiza. Bafite amafaranga ariko ntibabarusha ubwenge, ariko buri muntu arimenya. Iki ni iki, buri muntu yimenyeye iki ni iki. Bikomeje gusubiza abatuye isi inyuma. Inama nzima abahanga batanze: mukorere hamwe, mugenze kimwe, mugire ibyumviro bimwe, murebe isi ahantu babimenye bakaba bari gutangira gukorera hamwe, hari aho bageze. Guverinoma y'u Rwanda nibwo iherutse gushishikariza abantu mu nama zimaze iminsi ziba. Abayobozi cyangwa ubuyobozi bw'u Rwanda bumaze iminsi butanga ingero, guhera mu gitondo ukagera nijoro ntacyo urageraho, wikorana wihiringa. Nibyo wabyumvishe neza. Umeze nk'ukora utazi ibyo ukora, gukora utazi ibyo ukora, gukora wisubira, gukora ibyo ukoze ukabyisenyera kuko utazi inzira ucamo. Ni nko kugenda mu nzira utazi ujya niyo ugarukira, utazi imbere n'inyuma, wahera hagati. Inama, dukorere hamwe, duhangane n'igiciro cy'ubuzima cyazamutse. Murakoze cyane kutwumva. Ibi ni Ibirori TV, ikiganiro Bimenye Nawe. Kora subscribe, urakudufashije. Murakoze cyane, ciao ciao.